nyakubahwa bwana Twagiramungu Faustin ku itariki ya 23 z'ukwa gatatu z'uyu mwaka wa 2019 hariho ruhamwandikiye igihugu cy'Ubufaransa. Ibaruha muyinyuza ku nteko ishinga amategeko Assemblée Nationale, ariko by'umwihariko ubutumwa bukubiyemo bukaba bugenewe abadepite batatu. Muvuga ko mwamufite amakuru ko ari bo President Emmanuel Macron, President w'Ubufaransa, yaba yarasabye kuzajya kumuhagararira i Kigali mu Rwanda mu mihango yo kwibuka. Ese kwandika iyo baruha, dore ko mwananditse mu rurimi rw'Igifaransa, iyo baruha mwayanditse ni ukugira ngo abo badepite batazajyayo, ni ukugira ngo se mugaragaze ko murwanya uwo muhango wo kwibuka? Mu by'ukuri nko ku banyarwanda nyine batashoboye gusoma iyi baruha cyangwa se batasobanukiwe n'ibiyikubiyemo mu rurimi rw'Igifaransa, twagira ngo mubwire abanyarwanda icyo mwashatse kwibaruha, mwandika iyi baruha mwandikira abadepite bo mu Bufaransa. Iyi baruha twayanditse twabitekerejeho cyane kubera ko igihugu cyacu gifitanye amateka maremare, kandi kugeza kuri biriya bihe bya jenoside ayo mateka ntabwo yari mabi cyane, duhereye ku mwaka w'1975 aho abafaransa bari biyemeje kujya bashyigikira u Rwanda mu bikorwa ibyo ari byo byose, cyane cyane ibyerekeranye n'umuco, nka biriya byo kubaka byo bitaga inzu y'umuco y'Abafaransa bitaga centre culturel, no gufatanya mu byerekeranye ubusugire bw'igihugu, no kuvuga ibyerekeranye n'ingabo cyangwa se ibyo bita mu Gifaransa défense, n'ibyo gushyigikira amashuri, haba kwiga muri université cyangwa se kwiga mu mashuri yisumbuye. Ibyo byose byari ibintu byiza, ariko kuva muri 1990 ibintu byarahindutse. Ikimara rero twandikiye ibaruwa ni ukugira ngo abanyarwanda bamenye aho ibihe bigeze. Ibintu byahindutse ntabwo mbitindaho cyane. Kuva ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'1990 abantu bose b'abanyarwanda bajijutse bari bakwiye kumenya ko habaye inama ahantu bita La Baule, yari hafi ya Océan Atlantique. Ubwo rero hagiyeyo President Mitterrand atumiza bari abanyafrika, bamwe bavuga ko ari muri ibintu bimeze ngo France Afrique muri ko babita. Perezida wacu rero, Perezida Habyarimana, yagiyeyo. Mitterrand akaba yarazi ko kuva umwaka w'1889 urukuta rwa Berlin bamaze kurusenya, mbese bumva ko ubukomunisite burangiye, baridagaduye cyane bati noneho namwe nimushyiraho demokarasi. Habyarimana rero yabaye wa mbere gushyiraho iyo demokarasi, kuko yarabikoze arabyerekana, amashyaka ajyaho, tuyajyamo, tubona n'ibindi byakurikiraho uko inkotanyi zateye igihugu cyacu zigitera, ariko iyo bya demokarasi bitangiye. Hanyuma rero kubisenya byose nuko ejo bundi ndumva ntajya mu magambo menshi, bisa naho mu perezida mushya uriho bita Emmanuel Macron asa naho yahinduye ibintu, yibagirwa ibyo twanyuzemo, yibagirwa uburyo demokarasi abafaransa aribo babishyigikiye cyane, bashyira igitutu kuri Habyarimana ko agomba kwitabira bikunze. Iyo demokarasi rero Habyarimana yarayemeye, ariko bisigaye bimeze nk'ibintu bimeze nk'ubugambane cyangwa se akagambane, ukora ibyakozwe muri icyo gihe abafaransa bashaka kubikuba na zero, ahubwo bashaka gufatanya na Kagame mu bikorwa bye. Ubu rero twumvaga mbere ko Perezida w'u Rwanda yatumiye Macron. Ibyo byari binakomeye cyane, kuko nawe ni umuperezida wajyayo officiellement, ni ukuvuga ku buryo bwo kumvikana bw'ibihugu mbese za leta kuri leta. Ariko Macron yongera ngo Perezida Macron yabonye ko atagiye kubera impamvu ze bwite, ahitamo koherezayo abadepite batatu. Harimo umukobwa w'umwirabura ngira ngo ukomoka cyangwa se ababyeyi bakomoka muri Senegal, hakabamo n'umukobwa ngira ngo ni umufaransa-kazi w'umuzungu, nubwo amazina yerekana wenda ko ashobora kuba nawe ari nk'umwimukira,
hakabamo noneho n'umunyarwanda nawe ufite amazina y'ikizungu afite amazina y'ubufaransa bavuga ko ngo yafashwe n'umufaransa aramurera amuvanye mu Rwanda sinzi igihe icyo ari cyo uwo ni Hervé Berville ubwo rero ngira ngo bamwoherereje yowe kubera ko ari n'umunyarwanda nubwo atahazi sinzi igihe yaviyeyo numva bavuga ko buriya hari afite imyaka 4 nabo ngabo twasanze ari ngombwa nubwo bwa mbere bamwe bagiyeyo hari umusenegalese damuniwe n'umvise umuntu amubwira ko yagiye ariko simbihamya Sira cyangwa Amelia Latrafi no Sira yeah. ubwo rero naratekereje mvugana n'abo tubana mu ishyaka turimo dusanga ari ngombwa ko twabandikira tubabwira uko ibintu byifashe mu gihugu hanyuma tutira n'imyanzuro nyine ibyo twanditsemo rero ngira ngo biri mu gifaransa koko ariko hari ibyo twibanzeho ku buryo bunonosoye ni ukuvuga tuti ni byiza ko mugiye mu Rwanda kugira ngo muzaje kwizihiza ibizaberayo bibuka jenoside yabaye mu Rwanda hari imyaka 25 bimwe ntabwo wabuze abadepite kugera kandi barabitegetswe na perezida nta nubwo twebwe twashakaga ko batajyayo gusa icyo nzi ni uko nari naranditse mbere sinandikiye makuru ariko nabiyanditse kuri Twitter mubwira ko ibyo kujya mu Rwanda twebwe tubona tutabishyigikiye ariko ku badepite nibagiyeyo nimwe nta kibazo rwose gihari rero twagiye tubabwira nuko bagiye mu gihugu cyiza ko nibagerayo bazakirwa neza ariko tukababwira ko mu by'ukuri bagiye mu gihugu gitegekwa n'umuntu w'igitugu ibyo yemeza nibyo byemerwa ahubwo bisigaye byemezwa ku buryo mpuzamahanga kandi bidakurikije ibyifuzo by'abanyarwanda ibyo nibyo twashyize mu ibaruwa mu by'ukuri mu ngero y'umuntu yatanga ni nko kuvuga ko umuntu noneho ari umuntu wemeye demokarasi ntayo hari dictature ni nko kuvuga ko ibyerekeranye na jenoside yaturutse ku ntambara yateje avuye muri Uganda ari umusirikare wa Uganda afite grade ya majoro akataka igihugu yitwaje ko ngo babaye impunzi natwe turi impunzi ubu ngubu akabategeka kandi akabategeka yarakoze ibitangaza byo kwica abantu ibyo byose twabishyize mu ibaruwa mu by'ukuri ntabwo yari umuntu fréquentable niko bavuga mu gifaransa ariko turababwira tuti mugende namwe mwirebere noneho muzagira wenda icyo mubivugaho mugarutse ibaruwa rero nuko imeze ko twagitanga n'ingero nyinshi tuvuga abantu bapfuye tuvuga n'ubujyane ibintu atababyitayeho uko azabakira neza bakajya mu munezero tuvuga ko azakomeza kuvugana agahinda n'ishavu ko kwerekana ko abahutu bakoze ibara muri kiriya gihugu we ntavuga ibye kandi abo bahutu akabagira ikintu twita nterarukomatanyo ntavuga rimwe na rimwe ko ari abo b'interahamwe babikoze mbese ibintu byo kwikunda ibyo bintu byose rero twagira ngo bumve neza ko u Rwanda bagiyemo atari u Rwanda rw'abanyarwanda ari u Rwanda rw'umunyarwanda umwe wigize kagarara akaba rutegekana ikingufu akaba rutegekana ikinyoma akaba rutegekana ikintu kitashobora no kuba yakwizera ko we hari ibyaha yakoze mu magambo make rero hari ibindi bibazo twagiye dushyira muri iyo baruwa twagira ngo twerekane uwo muntu uwo ari we kandi tubabwire ko bagomba kujya babitekerezaho cyane kugira ngo ibintu bihinduke kubera ko tutumva ukuntu haba jenoside hariya mu gihugu tukerekana ibimenyetso byose uwo bajya kureba akaba yaratutse ubufaransa ku buryo butangaje akita abafaransa ko ari abicanyi akavuga ko abafaransa aribo bateguye jenoside akavuga ko bafashije abahutu gukora amarorerwa ndetse yabatutse ibintu byinshi kugeza igihe asenyeye n'amazu bubatseyo harimo iyo ngiyo centre culturelle cyangwa kuvuga inzu y'umuco ndangamuco nta kintu na kimwe na bambasaderi arabirukana ariko ubu ngubu ukuntu ibintu byifashe biteye isoni icyo ngicyo rero turabona ntimukagire isoni nibura
niba muri abantu uko bagiye muzatinyike murebe ko hari icyo mwabaza twe rero tuzi ko ntacyo bazabaza bazakomeza nyine bavuge ko umuntu ari umuntu mwiza ko wari wahagaritse jenoside ko jenoside yari y'abatutsi ibyo bahutu byo bapfuye nta muntu byitayeho baba nabo badepite baba na perezida Macron n'abandi wenda sinvuga ko ari abafaransa bose b'abafaransa bari mu Rwanda b'abasirikare barumiwe ibisozi zarabakoze abandi bashaka ko u Rwanda rwakomeza kugendera kuri demokarasi n'abisoni zarabakoze uwo muntu rero mu by'ukuri kuri twebwe niba abafaransa bangaba bagiye yuko ari batatu uzi ko bose nta n'umwe bageze ku myaka 20 abana bafite muri za 20 abo bantu kugira ngo bazatinyike uriya muntu uzi ko kubabwira ko baje kwibuka jenoside y'imyaka 25 igihe bamwe bari bafite nk'imyaka 3 cyangwa imyaka 4 ntacyo bazambwira nta n'icyo bamutwaye sina ngombwa cyane ahubwo biragaragara mu rwego rw'amahanga ko kuba abantu bagiyeyo boherejweyo na perezida bagiye guhagararira ni ukuvuga ko abafaransa hari ikintu bashaka muri kariya karere kugira ngo bagire umubano mwiza n'u Rwanda bibagize ibyaha n'ibyago Kagame yakoze muri kiriya gihugu bikomereze mu buryo bwose nk'uko Macron yabivuze sinzi niba ngo barabyanditse cyangwa se bakibyibuka ko yumva ubufaransa nabwo bwagira uruhare mu cyo yita base du Congo ni ukuvuga Congo yose na biriya bihugu bimena amazi muri fleuve Congo barimo Sudani birimo n'ibindi bihugu bikikije Congo kugira ngo muzi ko ari ibihugu 9 n'ibihugu binini cyane en résumé n'ibyo hari ibyo rero tuzana none kugaho niba mukomeje kumbaza kugira ngo tube twatira umwanzuro nyakubahwa mu byo mwandika hari aho umuntu abona ko wenda mubabajwe n'uko nawe ubwawe uzaba udashobora kujyayo ibyo nibyo dutangiriraho mu by'ukuri turavuga tuti mwebwe mufite uburyo mutumirwa mukajyayo kureba igihugu cyacu twebwe tudafite ubwo burenganzira bwo kukiyama kubera iki kubera ko twitwa abajenosideri umuntu utari mu Rwanda wagombye kuba mu gihugu nk'iki cy'Ububirigi cyangwa se Ubufaransa ukitwa intore ni ukuvuga ko ugomba kujya guhamiriza no gutanga imibereho yawe kuri ambasade twebwe rero ntabwo tubishobora nanjye wari muri leta nkaba narabaye minisitiri w'intebe ngategekana n'izo nkotanyi zo muri FPR ndi kumwe n'abandi bantu baba minisitiri navuga nka minisitiri Muringoma wari ushinzwe information bavuga na minisitiri nyakwigendera Sendashonga twari hamwe ariko twavuyemo ariko Sendashonga we baranamwishe ejo bundi nabonye bandika kuri Twitter abantu bakorana na Kagame ubwe perezida bakorana mu biro by'ahari ngo bafite ibya communication ndakuze ariko sinkuze cyane byatuma ntababara cyangwa se ngira amarira kuvuga rero ko Sendashonga ngo yari genocidere ni ibintu byanteye agahinda cyane ikindi nibuka ko uwo mugabo nibagiye uko yitwa utegeka CNRG nawe yavuze ko ndi negationniste no vuga ko ntemera ibyo bo bemera nkaba kandi ndi n'umugenocideri jewe twagira mu Faustin ibyo bintu n'amahano kuko ukuntu bashaka gutsindagira ibintu bya jenoside tutsi ntabwo twebwe abanyarwanda niwe ngombwa tuzagwe hanze ariko ntituzabyemera ibyo twemera ni uko habayeho jenoside y'abanyarwanda yakozwe n'abantu batandukanye interahamwe zishe abantu bose bashoboraga kubona ko barwanije ubutegetsi bwa Habyarimana ntabwo rero ari inkotanyi zakozwe n'abanyarwanda harimo abahutu harimo n'abatutsi icyo gihe inkotanyi twabikoraga zibunze mu myobo twaratangiye muri 1991 n'uwo mwobo zitarawujyamo ku Murindi abo bantu rero barapfuye ariko kuri Kagame we n'abatutsi gusa bapfuye n'abandi bapfuye nyamara hari umuntu uherutse kubivuga neza ngira ngo nuriya musore Sankara avuga ati mwamaze kwica perezida batwagukamo baratwica ariko namwe ntimwaturengeye namwe mwaratwishe urumva mu by'ukuri rero
iki ngiki ni uko twavuze ntidushobora kujya mu gihugu n'abo bana ubu ngubu bavuga ko bafashe imbunda bakarwana bashaka kurwana ntibashobora kujya mu gihugu ariko abo ngabo batubwiye bajya mu gihugu kandi bagerayo bagakomera amashyi uriya cyane bavuga ko ari igitangaza kuko yazanye amajyambere n'ibindi n'ibyo mu ibaruwa turabivuga ko kuzajya kubereka ko yashyizeho amajyambere akaberekana ya nzu yavuze ko ngo uwayikoraho akaba yavanaho ibati ngo azamwica abana bakamukomera amashyi ibi byose bazabibona ariko twebwe bene igihugu ibana bene igihugu ntidushobora kujyayo impamvu rero tutajyayo si izindi ni ukutumvikana nabo ntabwo dushobora kumvikana n'umuntu w'umwicanyi wuriya uvuga ko abantu bapfuye gusa ari abatutsi bene wabo ko twebwe bene wacu bapfuye nta muntu ugomba kubareba kandi nibo bapfuye ari benshi hari ubwo mvuga kuri iyi suje wenda nkazamura ijwi ariko nagira ngo mbwire abanyarwanda bazumva radiyo yanyu cyangwa se iyi radiyo yanyu bagomba kujya babitekerezaho cyane kandi bagashyira ubwenge ku gihe mugani w'abana ntabwo abatutsi bari miliyoni n'ibihumbi ijana muri 1994 abo batutsi ntabwo bashobora kugeraho imibare dufite ni uko muri 1991 bari ibihumbi 590 ibyo byakozwe ibyo bita USAID ifatanije na UNAPO iyo ntabwo babihakanye iyo ni imibare iyo mibare rero ntabwo abantu baje kwikuba inshuro ebyiri mu myaka ibiri abantu bapfuye ari benshi tubivuge ku mugaragaro kandi n'ababyumva bishyire mu matwi abapfuye ari benshi ni abahutu barenze miliyoni kuko hari abapfuye bishwe na Kagame ubwe n'ingabo ze kuva Byumba agenda avuga ngo fagiye no kuvuga ngo mukubure yarakubuye abo yamennye duhanga abo yajugunye mu mazi abo yarashe abo bakubise udufuni ibyo bintu rero kugira ngo umuntu akomeze akigike kuriya abafaransa bo bagiye bamukora bamubwira ko ari igitangaza ko yahagaritse jenoside kandi we yaranze ko na Loni itabara aho hari ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa kane ati nta bantu gushaka ibintu byararangiye bigeza mu kwezi kwa karindwi yica nta muntu mureba urumva nta muntu witayeho ko bibera mu gihugu cyacu none tukaba turi hanze ngo tuzazira ko twavugishije ukuri kandi mu by'ukuri muri ibyo byose akora njye mbona nta muntu abamushyigikiye mu gihugu kitse nk'abantu bamwe basa n'abagira icyo bamusaba cyangwa se batazi amateka y'igihugu cyacu cyangwa se bafite ibindi bagamije tutazi abamufashaga bose barimo abo basendashonga barwigara abandi yandi yemwe tubyina bakaje guhaka batakiboneka wagira ngo ururimi barahugobye kubitiraho n'abari abasigaye birirwa bavuga amagambo bitwa ba Rujugiro abo bantu bose n'abamufashe abasirikari be bose bamufashije yaramamaza aho yatangiriyeho n'ingabo barwigema n'abandi kabo uyu muntu rero akaba ari umwicanyi kabuhariwe ariko tukaba tutazi neza ikintu abazungu bamushakaho ikintu rero abazungu bamushakaho nuko yakomeza kujya ku butegetsi agakomeza kujya asomba nka ziriya koruta nabonye basigaye bafite bakazishyira mu mapine sinzi niba zarajyaga mu Rwanda ariko ikibazo cyo nuko u Rwanda rwigeze kuba ngo urwa mbere mu kujyana koruta mu bihugu by'amahanga nkaba rero ngira ngo kuri iki kibazo babajije twebwe ntidushobora kujya mu Rwanda ikibazo ariko si icyo cyane ubu ni ukumenya niba tutazajyayo ku buryo bundi bushobotse yaravuze ngo babandi rero ngo babi no ngubirwa bababwira ngo bazataha mu Rwanda ngo ariko Kagame yavuyeho ngo ryari rero yumva ko atagomba n'urupfu rwamushobora ngo ryari banyuze iyihe nzira urumva inzira rero abanyarwanda bazanyura ngira ngo abasore ubu ngubu bamaze kuyibona kandi iyo nzira ndibwira ko abandi basore bazakurikira ibyo kuvuga ko Kagame bazavaho ntabwo nakwirwa mbitindaho Kagame azavaho ashobora kuvaho no ku neza natavaho ku neza azavaho kimwe n'uko abandi bavuyeho nkaho ko babihabajyana Imana we yabagenje yarabishe we rero yumva ko ari ikintu w'igitangaza ati abavuga abo ngabo nabo nzabarasa ku manywa y'ihangu bo ihangu na hano rirahaba azaze arase ariko sinzi ko tuzamutega imitwe ngo gupfa kurasa gusa cyangwa agatuza reka rero kuri icyo kibazo sinavuga mu magambo menshi wagira kuti mwavuze ko mudashobora kujya mu Rwanda ibyo twarabivuze muri iyi baruwa ni nabyo dutangiriraho tukababwira ko bo bazajyayo ko bazahura n'uwo muntu ko ntazabafata neza kandi ko azarira ababwira akaga yagize ko mu byabaye byose nta ruhara bifitemo ko we yazanye amajyambere ibyo byose ni ibinyoma ikiteye agahinda ikindi ni ukubona abafaransa twandikira
bo batangiye gusa n'ababyemera ariko nkubwira ntibabyemera kubera ko bitabaye, babyemera kugira ngo bamushimishe kandi akomeze akorane nabo. N'ubu kimubabaje cyane nuko abafaransa basigaye bakorana na Uganda cyane tutari bavuga ko ari itegeko ry'igihugu byo muri Afurika. Rero byaramubabaje cyane ariko ubwo nta peteroli agira azabigenza ati cyega nafata Ubugande nako bakabutegeka kandi nyina mu gihe ashaka kugeraho ariko ntazabigeraho. Menya navuze amagambo menshi kuri iki kibazo, reka ndareka mpinira aha ngaha. Umuntu yigiye imbere gato mwibaruha mwanditse nyine murimo kubwira abadepite ngo ubwo muzajya i Kigali ngo bazavuga jenoside yakorewe abatutsi, ngo iy'abahutu ntimuzayivuga, ngo birababaje. Mugira ngo n'abari mu gihugu ntabwo bashobora kuvuga iyo jenoside yakorewe abahutu, mugira ngo umuntu uturutse hanze, umuntu w'umufaransa agenda ayivuga ate? Yayibwira nde? Yayivuga mu ruhe rurimi? Yayivuga mu rurimi rw'igifaransa. Jenoside hutu ibaho na jenoside tutsi ibaho, ariko twebwe icyo twahisemo nicyo mbese dusa n'abaca umugani kwa. Nuko mu minsi ishize mu mwaka wa 2018 uwo Kagame afite ukuntu akorana n'abazungu, yaragiye yongorera abadamu bari bitwa ba power bari bahagarariye Etats-Unis, barimo n'abandi banyarwanda bakoraga muri ambasade, amazina yabo murayazi hariya muri Lyon, New York, singiye kuvuga amazina yabo nubwo nyazi rwose. Ariko baragiye bubarara abantu hejuru b'Abanyafurika, barimo abantu muri Guinée Equatoriale, bamwe nabo birirwa biba batafite agaciro ku mugabane w'isi turiho. Baragenda bemeza ko ngo jenoside ikiri Rwanda nabiki Rwanda ngo bayigize tutsi, ariko abo bantu sinzi niba bashaka ko abanyarwanda bashyira hamwe. Nta jenoside tutsi yabaye muri iki gihugu yonyine. Nta jenoside tutsi yatangiye muri 1959 nk'uko bamwe babihimba. Nta jenoside tutsi yabaye mu mwaka w'1973 nk'uko bamwe babivuga. Ibintu nabonye nanjye nahagarayeho, abatutsi barishwe muri 1963 bitwa mu karere kaho bita mu Bufundu, nta n'ahandi byabaye. I Kigali abo bafashe n'abantu bari bavuga ko rero bahagarariye runari cyangwa se bahagarariye raderi, ngo bakaba batumweho n'inkotanyi. Izo mpapuro sinazibonye ariko hari aho byanditse. Ariko ibyo bintu nabwo bijya gutuma tuvuga ko abantu bapfuye bageze ku bihumbi magana bishwe n'inkotanyi, twabirekeraho kereka niba yari intambara yo guhora, kandi ngira ngo yariyo. Bakavuga ko abatutsi aribo bapfuye gusa, ko n'abantu b'abahutu bapfuye icyo gihe bari bahindutse abatutsi. Twebwe rero tukiriho, abo bana b'imyaka 23 batangiye kujya bajya ku butegetsi kandi bakandika n'ibintu ibindi ntabwo babizi. Twe twari duhari, twe twagiye muri politike. Uko ibyo bintu byabaye natwe ubona tuvuga aha ngaha ni kubw'Imana. Yewe nabona kongera kujya mvuga imibare y'abanje bapfuye kuko atari ngombwa kujya nirwo mbisubiramo. Bavuga ngo kuba bamwe bavuga ko bafite ngo bazi uko basaga, abandi basaba ati ko n'ibitabo byandika ko abantu bamwe mu Rwanda benshi ari abahutu n'abatutsi batabizagenda bite. Iki ngicyo rero cyo gukomeza gutsindagira ngo tujye tuvuga ko ari abatutsi gusa twapfuye, ni ukukirwanya kugeza igihe tuzashyirwaho igitaka mu kumaze kugishiramo, ari uko twemeranyirije ko abanyarwanda bagomba kubana, bakemera ko bahemukiranye ku mpande zombi. Nayo rero byo kuvuga ngo nibavuga ngo tujye ko turi abatutsi niho tuzafata Kongo, tujye kuba turi abatutsi niho tuzaguma mu butegetsi mu Rwanda, tujye ko turi abatutsi niho tuzafata Burundi, tujye ko turi abatutsi, ibi bintu bimaze kurambirana. Ntabwo turi abatutsi twese. Abatutsi nta nubwo bari benshi mu Rwanda ku buryo bajya kubeshya imibare ngo bapfuye ngo ari miliyoni 100,000. Nta muntu uzabyemera. Ariko iki kinyoma rero cyo kuvuga ngo mu bazungu ngo bazi ko habayeho jenoside y'abatutsi, nako y'abahutu kubishya barabizi ariko kubera impamvu zitabaturutseho zo kugira ngo bakomeze bibone ibyo bashaka muri kariya karere, baravuga bati uriya muntu ni umwicanyi, ni ushobora kwica bene wabo, twe ntitukibishoboye. Ariko tuzajya tubona abantu bica bene wabo, twe tugakomeza kwivomera ibiri muri ibyo bihugu n'ibiri muri kuri uwo mugabane w'isi, bizakomeza. Kandi koko niko bimeze. Kuva independence zaboneka n'akandangiriza aha ngaha, abantu bagiye basimburana kubera ko abazungu bagiye bakoresha za kudeta. Ndatanga ingero ebyiri gusa. Reka ntange urugero
wenda na kuditasiyo yabaye tuvuge ibintu bya Lumumba babonye Lumumba afite batwara baramwica babwiye bamuta ati mumwica baramwishe bafatanye n'abazungu bari hano babandigi baramwica umubiri we n'abo bari kumubajugunya mu ngunguru n'aside ibyagiye biba mu bindi bihugu tuvuge nka Repubulika Centrafricaine babwiye Bukasohoza ari umuntu wabo batikora kudeta yarayikoze abantu bari barimo bagiye babica abakutegekaga ibihugu iyo politiki rero n'ubu iracyakomeza yo gushaka abantu babo nk'abo ba Kagame bazi kwica bazi kubashimashima bamuri rimwe bababwira bati bariya mu batuki nibo bazabumva bakajya mu bazungu bene wabo nk'abafaransa ubu ngubu bari abatutsi bageze aho ngaho urabona bashyizeho umuntu ufite imyaka 40 bimwe nta nabyitayeho ati twibwe tuzamwemera kubera ko dushaka natwe ubukungu bwo muri Afurika kandi akaba ugenzura kari akarere yatobatobye reka ndekera aho ngaho hari n'ahandi mu ibaruwa mwanditse muvuga ngo mubwira abo badepite ngo ubwo nibagenda ngo bazaramutsa Kagame ngo intoki zabo zizaba zanduye muragira ngo nibagera be kuzamura mutarisi ariko kwandura nyirango urabyumva ntabwo bazajyana zago kugira ngo batandura sinumva ukuntu umuntu kandi abafaransa gabona uko tudafite igihe kirekire ngo tubisubiremo amateka none se umwe ashaka kuvuga iki nyine muvuga gutyo muragira ngo bazakore bati ntabwo bagomba gutwara nta nubwo bagerayo ngo nabaho ukuboko babyange ariko nyine niko tugomba kubivuga amaboko ye no kuvuga ko intoki ze zanduye niko babyita mu gifaransa baravuga ngo ira de main sale ngasuye pa oui sale de sang aussi ariko uwo muntu ni umwicanyi barabizi ariko bo bagera imbere ye bakashaka kumufata nk'umumarayika ese ibintu byo ubona ni icyaha ariko kugira ngo tugisobanure ko ari icyaha ngo kizahanirwa n'amategeko ntabwo ari byo bafite impamvu rero natwe nicyo gituma tuvuga tuti muragiye ariko muzaba mukoze mu ntoki z'umwicanyi turashaka kuvuga iki rero ni twebwe tubabaye rega twebwe abanyarwanda nitwe tubabaye uyu muntu kuba afite ibiganza byakarabye nkaba tukaba ntacyo tumukoraho ntabwo abazungu aribo bazaza kubimudukorera ariko igihe kirageze ko tubibabwira ko babikora bamuha ibiganza byabo bagira ngo twebwe tuyobewe ko afite ibiganza byuzuye amaraso twe turabizi ko afite ibiganza byuzuye amaraso ni nko kubabwira ko tubagaye mu magambo make nta yandi magambo nakoresha ariko nabo ngira ngo bazumva mu gifaransa ko ibyo twavuze atari ukubagororifiya ntabwo ari ukubogeza cyangwa se kubashima nako ni ibintu twashaka kuvuga umuntu rero arangije ibaruwa yanyine akurikije n'ibyo murimo kuvuga wagira ngo ahubwo kuri mwebwe mwifuzaga yuko hatagira abantu baturutse mu Bufaransa cyangwa se ahandi bajya muri imihango yo kwibuka nkaho mwababwiye muti n'ubundi kubera iki mugomba kujyayo uburyo uvuga ndumva usa n'uwagiye mu byo twanditse iyi baruwa mu by'ukuri ni nk'ibaruwa yo guca umugani ubu se koko nawe umaze kugivugira niba se koko tuvuga ko umuntu afite ibiganza byabaye inkarabankaba urumva wewe wabwira umuntu ushyize mu gaciro ngo najyeyo niba se tuvuga tuti twebwe ntidushobora gukandagirayo kandi nyamara mwebwe mwumva ko ibyo akora ari byiza ubwo abantu batajyayo twese turi hanze abantu bari hanze baruta ab'impunzi zari muri Uganda n'Uburundi na Congo mbere y'uko inkotanyi zitera inkotanyi zatumye abantu bajya hanze umubare w'impunzi wabaye mubi kuba kabiri ibi bintu byose rero kwari kugira ngo bo babyumve ntabwo tubandikira tubashima ngo nuko bagiye kureba Kagame tubandikira ahubwo tubabwira tuti mwebwe mugiye kureba umubisha umuntu w'umwicanyi niho kubabwira tuti ntabwo twari tuzi ko mwakora ibi bintu ariko muragiye niba mugiye ntugafunga umuntu niba muri abantu bafite urukundo rw'igihugu cyacu muzavuge mumubwire amakosa afite tuzi ko batazayavuga ariko bazi ko hari abantu bababaye ibyo twandika si ibyacu gusa turandika iby'abanyarwanda bose abari hanze nabo ntibafite uruvugiro nta n'ubwo bashobora kwandika nk'ibi ariko bariya bazajyayo bumva ko abari hanze bavugira abanyarwanda hari n'aho tubabwira tuti ngo nimugira aho mugera muzabibaza ibibazo
hari aho tuvuga uti muzababwire bati muti mureke tujye gusura za karitsiye nk'izi twumvise bavuga hano hafi y'umujyi, bazabaha abantu baherekeza, bazababwira ko nta sekirite ihari, ubu ngubu ko ibyiza mwahihorera bahebereka ahandi bubatse amagorofa. Ibi byose nta kintu kitari muri iyi baruwa. Ntabwo rero twashaka kubabuza, ahubwo bishobora no kubafasha kumva neza ko ibyo tuvuga ari byo. Twebwe ni uku nguku twabibonye, bazagende iyo bagaruka bazakore raporo, niba ari abantu bashyize mu gaciro, kuko iyi baruwa ntiyatumye tugira ifunguye, niba bazatwandikira bavuga bati ibyo mwatabandikiye bantu bo muri LDI mwanditse ibintu by'ibinyoma, twasanze ahubwo ibintu bimeze neza. Kuko biratangaje kuko abantu benshi bagiye mu Rwanda nk'abaturiste ntabwo amateka yacu bayazi, bazi ko bahutu bafashe imipanga baratemagura gusa. Ni uko nguko babizi, nta bindi bazi. Niba ufata abantu bagiye bavuga muri za 90 gusa kuko wabwira iki, amateka ni ayacu nituyasobanura bo niko bazakomeza kubyumva. Uyu ntabwo ukomeza kudupfuka umunwa avuga atazarekura ubutegetsi, nuko bazabyumva kandi nawe nibyo ashaka. Akaba ariyo mpamvu rero numva ibintu bigomba guhinduka. Kagame yemeye ku mugaragaro ko ari umwicanyi, arabivuga arabiririmba, n'ejo bundi yarabivuze ko ngo hari umurongo ngo ntarengwa, ngo tutashobora kurenga akazajya twica iyashakiye. Sinzi n'abantu barumvise neza ibyo yavuze ku itariki ya 9 z'uku kwezi. Ibyo ngo barumvise neza kuko abanyarwanda basanzwe nta kintu bumvisemo. Ibyo yavuze byose muze nyine mu byumve 60% niba atari 70%, yagiye abivuga mu cyongereza kandi no kubwira abashebuja ko bagomba kumwumva. Urumva icyongereza gusa, icyongereza nta kindi kintu yagiye akoresha. Twe rero turagira ngo tubwire abumva ikinyarwanda ko Kagame iyo dukurikije ibiri mu gihugu hagati tukareba n'ibiri mu bihugu aturanye nabyo, yarakwiye kwiziraho. Ni nkawe nasezera nkavuga nti hari ibintu binaniranye mu gihugu nabo baturanye, kujya kwica abantu i Bugande, kuvuga ko azica Kikwete, Kongo yo yayigize urutobero birumvikana, gushaka kuvanaho umuperezida w'i Burundi ejo bundi muri 2015, abo bantu bose ugashaka kubabamo none bakanakubeshya ko nguri perezida ngo East African Community suteye gutyo ninde wakwemerera. Ubwo rero nkabanyira ngo ni ikibazo warubajije, ibaruwa twayanditse tugira ngo bariya abadepite uko ari 3 bumve ko hari ibibazo bikomeye biri mu Rwanda, nubwo babonye akazi yo kujyayo atari ukugenda ngo barebe gusa, ari no kumva ibitekerezo byacu. Ikindi ni uko tusa n'abo babwira ko umubano watangiye, bagiye kubana n'abanyafurika na guverinoma yo mu Rwanda bazi ibyaha yakoze. Urabona ko mubaza iminsi nyine babashimashima. Ubu se mushiki wabo ntari mu Bufaransa ntakomeye, byari ngombwa se ko ajyayo n'ibitutsi nawe yatutse Abafaransa? Ni ukugira ngo tubumvishe ko bajyayo kandi ko bakomeje gukora amakosa menshi cyane, bibagiwe ko umuntu ari umwicanyi, bibagiwe ko turi mu bihugu byabo kandi twebwe turashobora no gukandagirayo. Icyanyuma nyakubahwa Bwana Faustin, iyi baruwa mwanditse ku itariki ya 23 z'ukwa gatatu, hashize iminsi irenze 2, nta gisubizo murabona? Ku bwanyu se murumva mwatwifuza ko mwabona ikihe gisubizo? Nta gisubizo twari twabona, nta nubwo numva ko cyagombye gutangwa abo bantu bataragera mu Rwanda. Nibagaruka niho tuzamenya niba hari igisubizo bashobora kuduha ku bibazo twabajije. Ubu ngubu igisubizo baduha bagira neza bavuze bati ibaruwa yanyu twarayibonye, ibyo muyivugamo tuzareba uko tubyitaho, nitugaruka tuzababwira uko tubitekereza. Ngibyo ubuze badusubiza iki? Nta kintu numva basubiza. Igisubizo cyiza batanga nuko bavuga bati tumaze gusoma ibaruwa yanyu turasanga ko atari ngombwa kwirirwa tujya mu Rwanda kubera ko ibyerekeranye na jenoside, bashaka gukora jenoside Tutsi badashyiramo jenoside Rwanda, ni ukuvuga ko bibagirwa nibura 2/3 by'Abanyarwanda. Ibintu nk'ibyo ariko rero ibintu ngewe mbona ibaruwa tuzayishyira no mu Kinyarwanda. Mvuga nshaka kuvugana na radiyo yanyu ntabwo bihagije, tuzabishyiramo biriya bicuko ari dusobanura mu ngingo 6 z'abantu yagiye yica bakarenga bakabirenga ariko bakajyayo. Habyarimana wubashye Abafaransa rwose kugeza igihe abumvira agashyiraho demokarasi,
batubeshya ngo nituyizane ngo ntacyo bitwaye ngo bazaturwanaho. Bukeye abantu ronira babwira ngo nibagende, barigendera bagaruka baje gushyiraho turikwazi intambara yamaze kurangira. None ubu ngubu aho kugira ngo bakomeze umurego bumvikanishe kuri ya muntu ari umwicanyi, barabirirwa bamukomera mu mashyi bajya no kumusura no kubahiriza iminsi mikuru yo kwibuka abatutsi gusa bapfuye, abandi nta jambo tugifite mu gihugu. Ibintu bikomeye. Abanibwira ko abanyarwanda bagukomeza kugira icyizere ko ibintu bizahindurwa n'urubyiruko, kandi ndizera ko urubyiruko rumaze kumva ko batagomba kwicara gusa. Ubu baravuga ko bagomba bakamurwanya batamutinya. Nkabangira ngo ni icyizere hari abantu bagira ko ibyo bintu bizatungana. Ikindi ni uko tutagombye kwibagirwa abantu bapfuye mu gihe twibuka ko jenoside ngo ari iy'abatutsi gusa. Ntabwo jenoside igomba kuba igikoresho cya politike. Ntabwo politike igomba gushingira ku maraso y'abantu yamenetse. Ntabwo politike rero yo kuvuga ngo hapfuye abatutsi gusa ariyo zatuma abantu bongera kujya mu bintu by'ubucakara cyangwa se kongera kujya mu buhake bw'abantu bari minoritaire bategeka abantu bose. Kuko ngira ngo abatutsi nabo aho bari nyabatutsi, ndavuga abatutsi nyabatutsi, aho bakagame n'abandi bari ku butegetsi. Kuvuga umututsi ntabwo ari indeshyo, nta nubwo ari ishusho y'ibyo barabeshya. Bazasoma ibitabo bazakubwira ko abantu bo mu turere tumwe tw'u Rwanda cyane cyane akarere ka centre aho hose abantu ari melange baba abahutu b'abatutsi. Ibyo rero nkabangiye nifuza ko abanyarwanda bagomba gucika mbese kwikuramo ikintu cyo kumva ko bazahora barwana ari abahutu n'abatutsi. Bagomba kureba uburyo bakurikije ibyabaye ko bafite uburyo bwo kwiyunga bakaba bagira igihugu kimwe, bavuga ururimi rumwe, bafite umuco umwe, bashyingirana nk'uko byahoze, bakagira u Rwanda rumwe. Rero ubu nguko mbyumva. Murakoze, ndabashimiye. wowe wifuza kubona ibiganiro bya radiyo televiziyo Ikondera Libre, Ikondera ryigenga, ihutire kwiyandikisha. Ujye kuri YouTube y'Ikondera Libre ukanda handitse ngo sabone, maze ujye ushobora kudukurikira umunsi ku wundi n'isaha ku yindi. Burya ngo inkuru mbarirano iratuba. Ni wowe uzamenya, ni wowe uzasobanukirwa. Niba kandi ukunze ibyo dukora ukaba wifuza kudushyigikira, ngaka kebo washyiramo ni BE 89 06 8 9 08 7 1 1 5 8 5. Reka nsubiremo, ni BE 89 06 8 9 0 8 7 1 1 5 8 5. Tubaye tubashimiye.